tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango ni wo mizero Shalom, urugo rwiza n'ijurito. Mu rugo rwiza abashakanye bahana umwanya w'ibitekerezo. Guha mugenzi wawe umwanya akavuga icyo atekereza nubwo cyaba gitandukanye n'icyawe. Hari ngo umugabo adashobora kwemera ko umugore wavuga, ko adashobora kwemera igitekerezo cye, adashobora kumureka ngo avuge ikimubabaje cyangwa ikimushimishije. Hari n'igihe biba ari ikinyuranyo, umugore nawe agahora avuga adaha umugabo we umwanya. Buriya rero iyo udaha uwo mwashakanye umwanya, ahorana agahinda, ahorana amaganya, ashobora no kuvugira ahatariho. Ni ba bandi usanga ashobora no kujya ku musozi akavuga, cyangwa akajya kuri YouTube cyangwa n'ahandi kuko atagira aho avugira. Abo ni ba bagabo cyangwa abagore bazakubwira bati urugo rubi rurutwa na gereza. Niba urugo rwawe wa mugabo cyangwa umugore wawe wararugize gereza, hinduka wemerere uwo mwashakanye agira umwanya wo gutanga igitekerezo. Nyagasani akumurikire kandi umugisha we ubuhoreho urakabaho.